Hello and welcome with the one and only me, Deni Iradukunda. Nk'ibisanzwe gahunda ni ya yindi ni Love Sensation na Deni. D double gold super prince lucky Deni dirija ryo nararyanze umugabo utikora koreka usiza sakaza utakatatraza amagambo. Nubwo muri iki gihe usanga bavuga ngo urukundo ntirukibaho, muri iyi nkuru uzasangamo icyo urukundo nyarukundo ari cyo, nuko wamenya kwihanganira ibigeragezo bikunda kuba mu rukundo ndetse no kumenya guhitamo neza umukunzi nyakuri. Mbese ibyishimo igitego yagize amaze kumva icyo gisigo gisobetse inganzo, icyo Prince yari amaze kumubwira ubwo duherukana. Byagenze bite? Ayo matsiko ufite nje kuyakumara muri iki gice cya gatanu. Igitego yashimiye Prince urukundo amugaragarije, amusezeranya nawe ko kutazigera muhemukira ubuzima bwe bwose. Basubiye mu birori aho bari bari, Prince yakomeje gusuhuza inshuti ze. Icyaje kumutangaza ni ukubona n'Umutesi nawe yari yaje mu munsi mukuru kandi atarigeze amutumira. Prince yashatse kwanga kumusuhuza, birumvikana ko uyu ni umu ex we, twamubara nk'umu ex. Byo kubura uko agira, amuhaye umukono, yamuhereje umukono anamwifuriza ikaze. Byo kubura uko agira, Prince yahise yisubirira aho igitego yicaye. Yagarutse ubona yahindutse asa n'ufite ikibazo. Igitego biramuyobera, amubajije ikibimuteye, amubwira ko abonye Umutesi. Igitego amusaba kubyikuramo ati: ntacyo bitwaye buriya, nta buzuwo bazanye ibigutera ikibazo, reka kugira agahinda ku munsi w'amavuko yawe. Uyu munsi ukwiriye kuwishimaho. Prince yumvishe bimushimishije cyane, ashimishwa n'uko yari afite inshuti izajya imuba hafi. Hakurikiyeho umwanya wo guha Prince impano zo kumwifuriza umunsi mwiza. Icyongeye gutangaza Prince ako kanya akinamutera kwibaza byinshi, nuko n'Umutesi nawe yari ku murongo w'abagombaga gutanga impano. Yayimuhereje ubona yishimye, aramutungura ahita anamusoma yongeraho ati: umunsi mwiza rukundo rwanjye, uyu ni Umutesi. Prince yabaye nk'ukubiswe n'inkuba, impano amuhaye ahita yishyira ku ruhande ngo aze kureba icyo Umutesi yamuhaye. Ibirori byenda kurangira, ababyeyi b'igitego basabye ko bo bataha bagasanga urugo, ariko igitego we akazaza ku munsi ukurikiyeho. Migambi yarabashimiye cyane kubwitange bagize bwo kuza kwifatanya nabo mu birori, abaha ndetse n'imodoka ibacyura. Ibirori birangiye, abashyitsi bose bamaze gutaha, Prince yagiye mu cyumba cye ngo arebe impano Umutesi yamuhaye iyo ari yo.
yibazaga impamvu Mutesi yaje kwifatanya nawe mu munsi we w'amavuko, bikamuyobera. Ikigeretseho akanamutungura akamuha impano. Byari ibintu bidasanzwe ndetse bitunguye Prince kubyumva. Yabyibajijeho byinshi ariko abiburira igisubizo. Iyo mpano itangaje hari harimo isaha ya zahabu, ifoto y'Umutesi ndetse n'ibaruwa ifunikishije ibara rya orange. Prince n'amatsiko menshi arayifungura ngo arebe amagambo ayikubiyemo. Iyo baruwa yari iteye itya. Umva ibaruwa Umutesi yandikiye Prince nyuma yo gutandukana kwabo. Kuri Prince mwandikiye ibaruwa ngira ngo ngusabe imbabazi mbikuye ku mutima. Ndabizi ko nagukoshereje bitavugwa, ariko ndakwinginze umbabarire. Nubwo njye mbona ntakwiriye imbabazi kubw'ibibi nagukoreye, wirengagize byose kuko nanjye naje gusanga imyitwarire nagize idahwitse. Niyemeza kwikosora. Wibuke ibihe byiza twagiranye tukiri kumwe. Iyo mbyibutse ngira ibyishimo by'akanya gato, nkibaza niba tuzongera kuba umwe, bikanyobera. Ukongera ukambera umwami w'umutima wanjye, bikanyobera. Reka ne kuvuga byinshi ngo ararekwa ntashira, ariko nagira ngo ngusabe niba bishoboka ko twakongera tukikundanira, nkakwereka urukundo ruzira uburyarya ndetse n'ubuhemu. Muri njye numva ko nta wundi muhungu ugira urukundo nkawe Prince. Uwo ni Umutesi mu ibaruwa niko yamwandikiye. Yongeraho ati, nkumbuye na ya nseko yawe, indoro, inganzo yawe, nako nkumbuye, ngukumbuye wese. Ugire ibihe byiza, uwo mwahoranye Umutesi Ange. Iyo ni ibaruwa Umutesi yandikiye Prince. Prince akimara gusoma ibyo byose, akimara kubisoma yarumiwe, abura icyo akora. Yivugisha Prince yagize ati, Umutesi yarampemukiye, ariko wenda yarikosoye niba atambeshya. Ese nakunda gute abantu babiri? Ibyo ni ibibazo byahise biza mu mutwe wa Prince. Biracyaza nk'ibisanzwe. Ese Prince azabyitwara mate? Ese azemera gukunda abantu babiri? Ese azahitamo gusubirana n'Umutesi cyangwa azamureka yikomerezanye n'igitego? Bigenda bite iyo umusore cyangwa umukobwa yisanze agomba guhitamo umukunzi umwe muri benshi bamukunda? Ibi ni ibibazo bisa n'ibyo Prince yibajije. Divyeritete deni nk'ibisanzwe, dusubire mu zindi gahunda. Dusoza watwandikira ukatubwira kuri wowe icyo urukundo ari cyo. Niba ari ubwa mbere kandi tubanye, kuri channel like, share, comments, subscribe, tujye tubana no mu zindi gahunda. Ciao.